Hello guys, inshuti bakunzi ba Kotinja TV Show, muri kumwe nanjye Kotinja. Wowe utarakanda subscribe, kanda subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. So amakuru rero agezweho hirya no hino ku isi ni uko mu gihugu cya Uganda amatora arimbanyije, ndetse hakaba hari kuvugwa n'uko hashobora kubayo imyigaragambyo mu gihe amatora azaba atanyuze mu mucyo. Uwitwa Bobi Wine akaba umukandida uhatanye na Museveni ku mwanya wo kuba perezida wa repubulika, akaba amaze iminsi yaravuze yuko mu gihe bazaba bamwibye amajwi, urubyiruko rumuri inyuma, ndetse akaba ari na benshi cyane rwose ugereranyije n'abakunzi ba Museveni, avuga ko bazirara mu mihanda bakigaragambya, bagatwika ibikorwa remezo, ndetse bagakura Museveni ku buyobozi ku ngufu. Iryo jambo akimara kurivuga ntabwo ari uko yavuze, ariko yavuze akangurira urubyiruko nyine kuzigaragambya mu gihe uwo batoye azaba atatowe nyine, ari we Bobi Wine. Museveni yaramushubije ati: "Rero ibyo bari kubabwira barabashuka," ati: "Nubwo muri benshi, umusirikare wanjye umwe afite imbunda irimo amasasu arenga 100." Ati: "Ahantu hahagaze umusirikare umwe umwe, ntimuzibeshye, yaba yemerewe kwica abantu 100." Mu yandi magambo, nibashaka kwigaragambya cyangwa kwivumbagatanya nk'uko babikoze muri Tanzania, Museveni nawe azabarasa. So rero nshuti bakunzi banjye, aho mwaba muri hose ku isi, mubanze mukande subscribe ubundi mbagire inama. Banyarwanda, banyarwandakazi, banyayuganda ndetse n'abandi mwese muri mu mpande zose z'isi ariko muri kuba mu gihugu cya Uganda, ntimuzigere na rimwe mukora ikosa ryo kwigaragambya ku buyobozi. Iyo umwami yimye ingoma murayoboka. Utazajya imbere y'umusirikare ufite imbunda ngo urimo urigaragambya ngo Bobi Wine yagushutse, bazakurasa. Bazakurasa rwose, niko bimeze. So rero ubwo ngubwo mugomba gukurikiza inama mbagiriye. Nta mpamvu yo kwigaragambya kuri leta, leta ni umubyeyi, mu gihe ikuyoboye urayoboka. So uburyo rero nimba wumva udashaka iyo leta, uburyo bumwe bwonyine bwo gukura umuyobozi ku ntebe muri ibi bihugu bya East Africa ni uburyo bw'intambara. Nimba wumva ufite imbunda, ufite imbaraga, shinga igisirikare gikomeye. Nurangiza gushinga igisirikare gikomeye, urwane, bizaguhira, ariko nibikunanira bakagufata nabwo bazakurasa nyine, uzapfa uko nguko nyine kabisa. So ciao ciao rero, kanda subscribe, turi kumwe gatanu kuri gatanu.